urenze, ngiye kuyiparamira, bro. Yegere nyine yiparamire. Ubwoba. Ah, none se nyereka nyine. Yegere nyine yiparamire. Aha. Shyiramo hano akaguru. Fate he? Ushobora kumfasha kabisa. Wowe ugiye. Wowe upfukamye hariya kandi hano. Ndi umwana nyine utandukanye n'abo mu makipe. Rimwe. Kabiri. Ariko upfuye. Cyaze walayi. Guys, mwambonye aho ntandukaniye na Titi Brown? Wo mu Gatenga. Mu Gatenga ni kure. Buriya Kirehe twaparamiraga n'inka, tuzi uburyo twabigenzaga. Uriya barobega. Ngo ari ku ifarashi, ifarashi, ifarashi. Guma ku ifarashi. Ah, yicaye ku ifarashi sha. Umva se, tugende nyine. Bagiye. We bounce. Ahora muzigishe n'abantu uburyo bajya bazitwarira. Mwigishe se. Abarira. Wakwitwara. Iti mutorombokana. Cyangwa namubona isimbutse igipangu. Sha, yayicaye ifarashi nyambo wanyu. Ndimo ndayitwara. Umwana w'Ikirehe, ariko sha, Imana ni nziza. Ubu ibintu iyo ugumaho Ikirehe wari kuzabibona ute? Nabibona guteze? See the view. Hano dutandukaniye na ba bana bavutse barasevinze. Ngo? Tangira amagambo ahangaha. Abonye umukameramani wa Uyijya imbere irakwica. Nawe nta kibazo. Ibi ni inyuma. Iyi rero yigize umuntu uzi ifarashi. Ndayizi. Ngaho yirukanka. Ni uko yamwica. Yewe nta kibazo inyica. We yirukanse inyica. Si ukubita imigeri inyuma zigahita Kubita turebe. Ah, sawa. Mwana wa Kirehe sha. So guys, tuvuye ahambere tugiye kujya ahandi turebe ko. Ariko uratinya. Ndatinya ariko. Ngo tugiye? So, duce hehe? So, Munyarutse. Mwese mwadukoresheje ku Mana. Guys, ase wari mufunga ibiki? Ariko se waretse nkabifunga? Besto, ntukajye unjagareza. Ntuziri gufunga ibiki uko byari bimeze neza? Oya, nshaka bimeze ukundi. So, tuvuye ku mafarashi ka tujye handitse ko hano ari handi ku migozi. Sawa. Zana akaboko kawe. Akaboko. Sha. This is what we call good memories. Yo. Yo. Yeah. Oh my Lord. Visit Rwanda, guys. Musuru Rwanda, musuru Rwanda. Mbese mbongere. Ngwiki? Uvuze? Igo. None se nyine utabikeba hakiri kare. Nkoreshe phone. Igo, no se Ngize ubwoba ko nahita mu bishura. Oya, ntuyite, nuze urayitera iki? Ntabwo wabiteye. No, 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 no. Urabona ukuntu ari byiza. Ahubwo wowe uri kubona ukuntu ari byiza. Cyaze walahi, wagira besto yagira besto nkawe pe. Cyane. Ariko ndashonje. Nanjye. Twe tubanze tujye hariya twabafashe. Mbere yuko tujya mu myambi, tujya kurasa. Ariko moto ntabwo tukizigiyeho bwije. Biterwa n'amasaha, wenda byagabanyiriza fagitire. Nganyumvira. Iki? So guys, aha ni ahantu heza murabona. Umuntu utarahaza rwose agomba haze, bahita kuri Fazenda. Ni hano i Nyamirambo, wazamutse Nyamirambo. So here is my best friend. Bestie, tugende batwambike. Itagira amahembe. Ase nakunige. Sorry, may I look? Take you inside. I just want to look inside here. We go. We go. Why she? It's written. It's written. Uri kuzamura nkazamura. Ha, so guys, tugiye kuguruka rero. Okay. Yeah, my lord. Mfite ubwoba ariko. Ingofero irafashe. Irafasha cyane. Bagenda. Humura, humura, nta kintu uri bube, humura. Naripfuye we. Oh. Niyo mbonye ngiye gukubita iki kintu. Oya, nta kintu uraba. Komeza. Nkomereze he? Aho ngaho. So guys, ngiye kuri round ya kabiri. Ariko mfite ubwoba. Oh my lord. Hejuru hari kure ufate hano. Ndayifata hano. Bari hari umuntu uri bumfate hariya. Kabisa, kabisa, kabisa. Ko mbona biteye ubwoba. Yaba ifoto, yaba nawe kugufata bigakunda. Oh. Shit. Ntabwo nabishaka. Twagiye. Ha. Guys, walk with me. Hello. Nyashi. Nyashi we. We Nyashi. Reba ha. Round ya mbere si uyumvisha ute? Eh? Irangira vuba? Iyi. Iya kabiri. Ya kabiri wambwiye ko ngo aba ari nziza kuko uba wamenyereye. Aha, turangije tour ya kangahe?